Umuntu w'umukire si ibingibi ko yabijya Sherashera ryawe naryo rirashaje wa mwana. Ahubwo reka tumuhamagare. Imbeba zarabimaze. Arahitamo, arahitamo. Imbeba zarabi. Ariko ibi bishyimbo ni Dubayi, uri kubona? Reba hano, aha hariho iki? Aha hariho iki? Ahangaha ntose aho kari ku nzira ko Aha hariho iki? Abana babisoroma ku nzira. Wewe kumanuka no hepfo gusa nawe, aha ni ku nzira, vayo nkwere Mo ndani. Kuri ku nzira ukabareka tukarya. Sheresheri ntasigura. Nibyo ndi kukubwira. Sheresheri bwawe nawe burashaje, kugenda wisigazwa inyuma. Ariko nawe uri kunsetsa. Ibishyimbo. Ubu ugu murima tuguze inyuma nta ko nyiramwo numvise ariko iyo ushujuta ngafite kugugurisha nagucera, ariko twaguzana twamubwira buryo kibyeraga. Umva, uyu murima ntabwo uyu munsi dufite abashesheri bo kugura umurima, ahubwo no kugura imyaka irimo. Urumva? Imyaka ziri. Ni imyaka, ahubwo iyi myaka nayo hari umuntu wambwiye ngo nyimugurishire. Ibi. Ufite umukiri? Umukerasi ndamuburaga. Reba, biriho byaguhinguye, dore nubwo bitari byera neza, dore. Byazanye. Urabona yabigura? Ibi ngibi umukiriya wanje yari yabuze, wenda bitangiye gukama, ese nka bya bishyimbo tubona ko ari ku nzira. Uyu munsi hari aho uzi hari ibishyimbo bisumba ibi ngibi? Sindi kukubwira, ibyo tubona ko ari ku nzira, ibyo ni nka byari yansabye, ariko ngo nzamushakire mu mubanda, ariko mu mubanda. Vuga rero wa muhungu, iyi myaka uri kureba, watera umuti, utatera umuti, wahinga ku gasozi, utashyiramo ifumbire, wakora iki? Iyi mbuto yitwa iya kajamayike. Ariko rero Noneho rero nje yari kubagara yansabye neza ukabakoresha, wowe uri kunjyana mu bishyimbo babagaze inyuma. Nyine nje yari yansabye ibishyimbo byiza. Ibi ngibi ubu uri kubona wabizana mu mukiriya, ibi ngibi ni ibya nyira. Nugura umusherisheri, burya ntago uzi imyaka. Uzi ubu. Reba ukuntu bihekeranye. Oya, Kandi ibi nta bishyimbo n'umushinga. nje ndabizi, ibi bishyimbo ndabizi bireraga neza, ariko umukiriya ntabwo wabimuzanamo. Ubihingaga niwe ubaga uzi Reba kariya akamaro kari kayo. Reba kariya kari hagana haruguru, reba. Ubihingaga niwe ubaga Reba iyo uzi misheke. akamaro Reba iyo kayo. misheke, reba. Ko mwabirashoraga ko rero. Ngemba nzi imari ahantu ziba ziri hose. Nose Mwaka ikibazo ni umukiriya. Reba kiriya Nje kibaya. yansabye ibishyimbo. Reba kiriya kibaya cyose. Nibyo bahingagamo, ndi kubyumva, ariko umukiriya nje yansabye ibishyimbo bigaragara. Ibi noneho mubwira n'ukuntu byitwa, ni bimwe by'imituku bya original biba biri kujegera bimeze nk'inyama. Bashaka ndabizi, nagiye Ushyira ku kirago bikaba nk'inyama. Nagiye gushaka umukiriya, barambwira, mbisanga mu safuriya. Ukomeje hano. Dore ukuntu byashe, ariko rero byarashishagiye yega ko. None se umukiriya ufite ni bimeze gutya? Ni wa mukiriya w'umupatoro, nje yambwiye ngo mushake ibishyimbo biri ahantu heza. Bashaka ibyeze buri. Ibishyimbo mbese bishingiriye ibi ngibi. Ese ari gutinya ngo babyiba? Ino nta muntu uhiba. Ino yagira ngo byaragwingiye, ukubona nta bishingiriye ubwo. Ino nta muntu uhiba, ubwo ari gutinya, ashaka ibyeze abapatoro. Nyine we tugenda mwereke ubu ibishyimbo ashaka, nawe nakwisunze Ni cya gishyimbo urya. Igo. Umwana yakijya. Nanjye nakwisunze nk'umuntu ubimenyereye, nimba hari ibishyimbo uzi nabyo bishingiriye, ariko byiza byiza biteye ifera, duhita tubishyira ku Muri ibi isoko. bishyimbo y'umwana biravuga ati: "Pa, mwakoze, turahaza." Niyo Oya, yakozemo kabiri. Tugende nkwereke ibyo bishyimbo uwo mukiriya. Ibishyimbo byanje byarapfuye, agasimba karabimaze. Ukuntu mbere uyu murima weraga sha, ibishyimbo byarapfuye pe. Ubu wasanga mbere ari nka mbere, wasanga bino bishyimbo bishishe utareba, ariko n'ibirayi byanje da ndi kubona bikirimo, ntago abasambo babigezemo n'abantu. Ye! Ariko igihe mba nabahamagaye, buriya muba muri mu biti. None se wowe ko dusize inyuma y'ibishyimbo? Enda vayo hano, muze mwahirire inkwavu, dore burakeye. Muze mbereke ahantu twahira ibirayi, kancukure ndebe ko haba harimo n'agashoro. Byararumye gusa, iki ni ikirayi, nta birimo, byabaye bibi, nta birimo. Matayo, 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 Matayo! Ibi byana byagiye hera. Matayo, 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 buriya igihe mba nabahamagariye ni amatwi mugira. Twagiye gukina agapira. Nimuze hano ngaha, muze mwahire ibyatsi by'inkwavu. Buri igihe mba ntabahamagariye mwambesire mwe mwazajya muranyumva. Ndavuze muze mwahire, kandi mwahire neza, nimwumvunire ibishimbo. Uri kutubwira. Mba nahe, kandi ubu mu kanya murasanga mwashukunguye muri kurya. Watetse? Ntatetse, natetse sibyo mutakore Irasho. Ngaho mwahire, kandi munyereke ubwatsi, munyereke ubwatsi. Ntagihe wabwira imbwa rero umeze utyo. Ningo pe, nimutahira ngo munyereke ibyatsi. Ubundi sinaturagiye. Nari nje kureba ibishimbo ngo ndebe ukuntu bimeze, ako ndi kubona inonore ziri kugira. Twasoroma. Reka reka, ntabwo byari byera. Ubwo ndayigireho nyizi. Ntusi urabizi, ariko biriya bishimbo ni bigufi, nakubwiye ni bigufi, nanjye nabyemeye. Reba bino bishimbo ukuntu biresha, ureba ukuntu byashoye. Ibeze. Ibira byenda no kuma umukirano. Sha, uvugisha ukuri, ni ibi ngibi uzanyeho? Ntawe waturutse iriya ruguru uko bireba Ese ukuntu reka bimeze. nkubaze, ari ibi ngibi narankuvanye ibyaho ibiriho n'ibireba gusa ibishyimbo kimwe bigahita bishira mu Ngo byahita bishira se nawe ibi? Ukuraho imisheko ibiri, igiti kigasigaye Ko gihagaze rero cyonyine. nawe umuntu w'umukira si ibi ngibi ko yabijya Shyirashyira ryawe naryo rirashaje wa mwana. Ahubwo reka tumuhamagare. Imbeba zarabimaze. Arahitamo, arahitamo. Imbeba zarabi. Ariko ibi bishyimbo ni Dubayi, uri kubona? Reba hano, aha hariho iki, aha hariho iki. Ahangaha ntusaha ko ari ku nzira ko Aha hariho iki? Abana babisoroma ku nzira. Weho tumanuka no hepfo, mbese nawe aha ni ku nzira, vayo nkwere. Mo ndani. Reba hano. Mube mukugamyeho gatoya. Zicana. Nimba ari n'inkwi Ibishogoro byose agacana. N'50,000 urabima, nimba urajanana n'inkwi, uri kubona ko banakagabye nguca 50,000 hano nawe wibone. Uri kubona ko ibi bishyimbo bitubutse hano, nawe wibonemo umukiriya umutuzanira. Oya, hano umukiriya w'12,000. Uri kubona ko Reba hano ho birimo. Bireba, ariko ntukoreho. Ku ntangiriro. Si uri kubireba? Ureba igihe birimo hagati. Dore uri kumva kugukatira kano gapande gutya ni 5000, bakagukatira agapande. Kariya gusa konyine ku gahanda, noneho nta n'ibihari amafaranga ndagukata. Ntuzi ko nanjye nakugabanya 50,000? Umva nuko. Umukiriya. Oya, reka mbabaze, ibintu muri kuvuga ni ibiki? Umva. Ko ndi Turi kumva. Kugenda tugiye munuza mu matungo muno hasi. Nta matungo mwambesire nimukaza n'umunsi n'umwe mwa mugende mugaruke bitabatsinda iyo hepfo. Ibisambo biratujogoroje, bimaze kutumaraho ibintu. Yewe, mubanguke muzamuke, masambusho, muze muzamuke bitabatsinda iyo hepfo. Oya, muje murajya aho mweretswe, ntimuzaje muraza guhohotera abaturage n'umunsi nabwo mumaze kutujogoroza ubuzima.